Mureke dutangire icyigisho cy'uyu mugoroba. Sinzi niba mwanyumvaga. Ntabwo twakumvaga. Nari ndimo mvuga yuko twashimiraga abamaze kudufasha, ari Eugene umaze kuririmba na Epiphany umaze gusenga, navugaga mikoro ifunze. Uyu munsi rero turakomeje urugendo rwacu rw'ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato biyobora abakuze kwiga Bibiliya. Uyu munsi tukaba dufite ingingo ivuga ngo urinde. Ni ikibazo cyabajijwe, mu kanya turaza kumva igisubizo ndetse n'uwo cyabajijwe. Ejo twari dufite ingingo yavugaga ngo gusiga byose ugahunga aho Yesu ari. Ibi bikaba byarabaye ubwo Yesu yafatwaga mu gashyamba ka Getsemane, maze abigishwa be bakiruka. Bakiruka rwose ngo umwe mu bigishwa, umwe mu basore bari bahari, n'imyenda ye igasigara bakayisigarana rwose. Ubwo yari arimo yiruka bamufashe, abasigira imyenda ndetse na Petero bose baramuhana. Umusore rero tuzakomeza kugenda tureba. Ejo twasomye ahavuga ko ashobora kuba yari Yohana Mariko wivugaga hariya, ariko uyu munsi turaza kubona yuko hari mu by'ukuri umuntu ashobora gukeka ko yaba ari Yohana mwene Zebedayo. Reka duhe rero Herman umwanya ugiye kutuyobora mu cyigisho kugira ngo atangire. Murakoze cyane Pastor. Uyu munsi turi ku cyigisho cyiza cyo ku itariki ya 12 Nzeri, kivuga ngo urinde. Ikibazo gikomeye, icyigisho cyose cyubatse kuri iki kibazo, urinde. Kirabazwa nande, arakibaza nde, mu zihe mpamvu, tugiye kubireba. Gusa dukurikije uko icyigisho cyubatse, ni uruhererekane. Nta wundi uvugwa, ni ibijyanye na Yesu. Kandi nk'uko iki cyumweru kimeze, turi mu mpera za misiyo ya Yesu ku isi, aho asatiye urupfu. Urupfu ari rwo rwari kamara mu gucungura umuntu. Mu kurusatira hari ibintu byinshi byabaye kuri kariya gasozi. Hariho iki kibazo ngo urinde. Kugira ngo tucyumve, birasaba ko tujya muri Mariko. Mariko 14 uhereye ku murongo wa 60 kugeza 72. Ngira ngo mbabwire ngo tujye ku icyigisho gikomeye kibabaje, icyigisho kigaragaza ubuhenebere bwa muntu mu kujya mu byaha, ariko ku rundi ruhande kikatwereka insinzi ya Yesu. Haleluya. Reka rero dusome umurongo wa 60. Umutambyi mukuru arahaguruka ahagarara hagati, abaza Yesu ati, mbese ntiwiregura na hato? Ntiwumvise ibyo bakurega? 61 aricecekera ntiyagira icyo amubwira. Umutambyi mukuru yongera kumubaza ati, mbese ni wowe Kristo koko, umwana w'Imana idahinyuka? Hano Mariko yahise avuga ati, aramubaza ati, mbese ni wowe? Ariko Matayo we yongeyeho akandi kantu. Matayo atwereka ko yabanje kurahira ngo ndakurahira mu izina ry'Imana, mbese ni wowe? Ibi bikatwereka uburemere bw'aya magambo. Katujye muri Matayo 26, umurongo wa 63. Yesu aricecekera. Umutambyi mukuru aramubwira ati, nkurahije Imana ihoraho, tubwire niba ari wowe Kristo, umwana w'Imana. Ariko mwumve, ariko murahiza Imana ihoraho, kandi we na se ni umwe. Icyo ashaka ni uko amubaza ati, se koko ni wowe Kristo, mu yandi magambo ni wowe Mesiya? Ntabimubaza ngo bimufashe, ahubwo aragira ngo amugushe mu mutego, aragira ngo abyemere, avuga ati, ntureba, kandi koko niko handitse. Iyo dukurikiye uko amasomo yagiye, 62, Yesu aramusubiza ati, ndiwe, kandi muzabona umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ubushobora bwose bw'Imana, aje mu bicu byo mu ijuru. Mutambyi arasara. Mutambyi mukuru abyumvise atyo ashimura imyenda ye ati, turacyashaka iki kindi? Dushaka abagabo. Dore noneho muyumviye kwigereranya kwe, muratekereza iki? Bose bamucira urubanza ngo akwiriye kwicwa. 65
bamwe bahera ko bamucira amacandwe bamupfuka mu maso bakamukubita ibipfunsi bati tubwire ninde ugukozeho mutekereze ngo n'abagaragu bamukubita inshyi biratangaje taratu na gatandatu ubwo batubwiye ibiri kuba kuri Yesu tugiye kubona mu kanya Yesu yemeye ko ari Mesiya Yesu aravuga ukuri urinde yasubije nibyo koko ndi Mesiya ku rundi ruhande ariko hari umwigishwa witwa Petero Yesu arahamya ukuri aguhagazeho Petero ni ibindi taratu na gatandatu ubwo Petero yari akiri hanze mu rugo haza umuja numve umuja w'umutambyi mukuru abonye Petero yota umuriro aramwitegereza aramubwira ati nawe wari kumwe na Yesu w'i Nazareti taratu n'umunani birababaje nawe arabihakana ati ibyo uvuze sinzi ibyo ari byo kandi simbimenye hakurya Yesu yemeye ukuri wari Mesiya Petero we arabihakanye ibyo uvuze sinzi ibyo ari byo sinabimenye maze arasohoka ageze mu bikingi by'amarembo inkoko itarabika umuja amubonye ahera ko yongera kubwira abahagaze aho ati uyu ni wo bari kumwe n'uwo muri bo 70 umurongo nawe yongera kubihakana hashize umwanya muto abahagaze aho bongera kubwira Petero bati uri wo muri bo rwose kuko uri umunyagalilaya 71 harababaje na batangira kwivuma no kurahira ati sinzi uwo muntu mvuga uwo ari we 72 muri ako kanya inkoko ibuka ubwa kabiri Petero ibuka amagambo Yesu yamubwiye ati nkuko itarabika kabiri urabonye akanya gatatu ariyumvira agira agahinda kenshi ararira hano turabona abagabo babiri nicyo cyigisho cy'uyu munsi iki cyigisho kirababaje ariko nubwo kibabaje kiratujyana ku gakiza kuko urupfu rwa Yesu nirwo dukuramo insinzi n'ubugingo buhoraho muri aya magambo tumaze gusoma hagaragaza Yesu azanwe imbere n'abanyarukiko nk'umugabane wa mbere w'urubanza rwe mva ni umwitozo wari ukomeye kuko cyari igihe cyo gucika intege inshuro nyinshi abayobozi bagerageza guhimbira Yesu ibirego umwanditsi w'ubutumwa bwiza agaragaza uburyo ubuhamya bwabo bwari ibinyoma gusa butigeze bwemerwa hanyuma umutambyi mukuru mwabyumvise tumaze kubisoma avugana na Yesu imbona nkubone ubwa mbere ntabwo Yesu yamusubije twabibonye ariko umutambyi mukuru aramurahiza murabyibuka imbere y'Imana ariko umuntu ari mu buhenebere bw'ibyaha atanga arahiza Yesu amurahiza Imana agira ngo amugushe pastor araza kutubwira uburemere bw'aho umuntu agira hano Yesu yavuze ukuri ku mugaragaro yemera ko ari Mesiya byibutsa amagambo aboneka muri Daniyeli kandi muri Daniyeli 7:13-14 avuga ati umwana w'Imana mu bicu yicaye iburyo bwa se ariko ibyiza ni uko nasomya uko byanditse ntakoresheje amagambo yanjye biri muri Daniyeli 7 13:14 hari ubafite Daniyeli 7:13-14 aravuga ngo hanyuma nkitegereza ibyo neretswe nijoro mbona haje usa n'umwana w'umuntu aziye mu bicu byo mu ijuru aza umucyo umwe asanga wa mukuru nyir'ibihe byose bamugeza imbere aya magambo rero ari mu gisubizo Yesu yatanze abwira uriya mutambyi mukuru ati nibyo ndi Mesiya kandi murabyibuka ko twabisomye murabyibuka ngo kandi muzabona 62 muzabona umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ubushobozi bw'Imana aje ku bicu byo mu ijuru mutambyi arisaza ashimura imyenda ati nta mpamvu yo gushaka abandi bagabo
ni koko kwanditse. Hanyuma umutambyi arahaguruka avugana na Yesu imbonankubone. Nkuko tumaze kubibona, Yesu yavuze ukuri ku mugaragaro, yemera ko ari Mesiya. Byibutsa amagambo aboneka muri Daniyeli 7 17 14, tumaze kubireba, arebana n'umwana w'umuntu wicaye iburyo bw'Imana kandi uzazana n'ibicu byo mu ijuru. Ibi byarakaje cyane umutambyi mukuru, bituma ashishimura ikanzu ye, ategeka ko bacira Yesu urubanza, ari byo abanyarukiko bahise bakora. Ubundi asoma amigisho, abayobozi batangiye gukora Yesu, bamucira mu maso, bamupfuka mu maso, bamukubita, kandi bavuga ko yigereranyije. Ariko murumva iyi nkuru koko. Ubwo Yesu yarimo acirwa urubanza kandi atanga ubuhamya bwo kuri Petero, we yari hanze atanga raporo y'ibinyoma. Iyi ni inkuru ya gatandatu kandi iheruka mu nkuru zikubiyemo izindi nkuru dusanga muri Mariko, kandi harimo ibikorwa bibiri bihabanye. Aha Yesu na Petero bakora ibikorwa bitandukanye. Yesu aratanga ubuhamya by'ukuri, naho Petero agatanga ubuhamya by'ibinyoma, ati simuzi, nta muri nawe. Inshuro eshatu Petero yabajijwe n'abaja cyangwa abantu bari aho, kandi buri gihe Petero yahakanye ko afitanye isano na Yesu, ndetse bigeza n'ubwo yivuma kandi ararahira. Bavandimwe, hano bavuze ngo icyo gihe nibwo isake yabitse ku nshuro ya kabiri. Maze Petero ahita yibuka amagambo y'ubuhanuzi bwa Yesu bwavugaga ko muri iryo joro yagombaga kwihakana umwami we inshuro eshatu zose. Petero yasohotse ararira. Petero yarasohotse ararira. Ejo twabonye ko Yuda nawe yarasohotse asubiza amafaranga yo kugambanira Yesu, ndetse yabikoza n'ababaye ati nahemukiye umwami amaraso atariho urubanza. Ariko abagabo bombi, umwe yararize, undi arababara, undi nawe wenda yararize. Ariko ese ni agahinda tugira mu by'umwuka, ni agahinda ko kuba urogoye, ko kuba wicuza ko wabaye ikigwari bikarangirira aho, kuko bombi bakoze amakosa. Ubu ntangiye kujya mu bindi, ariko icyo nshaka kuvuga ni uko Petero yasohotse ararira, ariko ntiyize mu kagozi nka Yuda. Nibura kure hose twagera hari amahirwe yo kugaruka aho gupfira mu byaha nka Petero, nka Yuda. Aha hari ibikorwa bibiri bihabanye mu buryo buteye ubwoba ku iherezo ry'urubanza rwe. Utekereze ko Yesu bamupfutse mu maso, bakamukubita, bakamusaba gufora umukubise. Birababaje. Iki gikorwa cyari ugushinyagura kuko Yesu atashoboraga kureba umukubise kuko bari bamupfutse mu maso. Ariko muri uyu mwanya bakoraga ibyo, Petero yihakanye Yesu, mwumve ko mu mwigisha bisubiyemo inshuro eshatu, yihakanye Yesu muri urwo rukiko, ari byo byasohoje bumwe mu buhanuzi bwa Yesu. Pastor Eric, mu kanya muze guhera kuri iki kintu bashyize mu mwigisha. Ibi tumaze gusoma, Petero yihakanye Yesu, byasohoje bumwe mu buhanuzi bwa Yesu. Mu mwigisha bongeyeho akantu ngo kubw'iyo mpamvu, mu kwihakana Yesu, Petero yagaragaje ko Yesu ari Mesiya. Gute? Uhere kuri icyo kibazo. Kubw'iyo mpamvu, iyihe mpamvu yo kwihakana Yesu? Mu kwihakana Yesu kwa Petero, harimo kugaragaza ko Yesu ari Mesiya. Yanditse mu mwigisha y'uyu munsi. Nagasomye karananira. Hanyuma tugasoza ku bibazo bikomeye bisaba ko tutekerezaho. N'ayahe magambo y'ibyiringiro ushobora guha umuntu runaka, nubwo rimwe na rimwe yaba atsindwa igihe ashaka gukurikira Yesu? Umva, ni twese pe twihereyeho. Umuntu aratsindwa ashaka gukurikira Yesu, ariko si uwo gutererana. Ninde muri twe utarigeze ananirwa gukora ibyo tuzi ko Yesu ashaka? Ninde muri twe umva ushobora kuba mbarusha pe, ninde muri twe utarigeze ananirwa gukora ibyo tuzi ko Yesu ashaka? Ubwo iki kibazo kirahera kuri Petero. Petero yamwihakanye azi neza ko ari Mesiya. Petero yamwihakanye kubera
situation yarimo ubwoba butuma amwihakana, ariko yamwihakanye azi ko nubwo amwihakanye na mucunguzi we. Ni iki iki kibazo kivuga ngo ni nde muri twe utarigeze ananirwa gukora ibyo tuzi ko Yesu ashaka? Pastor Jean-Pierre, murakoze. Urakoze cyane Herimani, urakoze kuri iki cyigisho umaze kutuyoboramo uyu munsi. Turi umubare rwose utubutse ku buryo inyunganizi zose bibwira yuko zishobora kuza kuba nazo zitubutse. Aha ngaha rero turabona Yesu mu rukiko, ahamagarwa mu rukiko rukuru rwa Kiyuda, aho yagiye gucibwa urubanza n'abatambyi, ahingutswa imbere y'abatambyi, abatambyi bakuru ndetse n'abandi bayobozi bari bagize Sanedere cyangwa se urukiko rukuru rwa Kiyuda. Ingingo y'uyu munsi rero nk'uko twabibonye igizwe n'ikibazo kivuga ngo urinde. Urinde ni ikibazo cyabajijwe Yesu. Kiriya kibazo ntabwo mu by'ukuri cyabarijwe ubusa, cyari ikibazo gishaka mbega cy'umutego, cyari ikibazo cyo kumushakaho icyaha, cyari ikibazo cyo kugira ngo Yesu agwe mu cyaha, maze noneho babone aho bahera, babone aho bahera bamucira urubanza. Yesu rero yahagaritswe imbere y'urukiko rwari rugizwe n'abakuru n'abatambyi n'umutambyi mukuru Kayafa. Kayafa akaba yarakoraga nk'umutambyi mukuru, yari yarabaye umutambyi mukuru guhera mu mwaka wa 18 mbere ya Kristo kugeza mu mwaka wa 36. Ni ukuvuga ngo yabaye umutambyi mukuru imyaka 46, imyaka 54 yose. Kayafa yari yarabaye umutambyi mukuru. Ndetse kandi Kayafa ngo amateka agaragaza yuko yari yarashyizweho n'uwitwaga Valerius Gratus. Uyu nguyu akaba ari guverineri w'Abaroma wabanjirije Pilato, uwo Ponsiyo Pilato yaje asimbura. Aha naho hari ikibazo gikomeye, niba bisekeje cyangwa se bigayitse. Tekereza ko abatambyi bakuru bariya tubona, bariya batambyi mubona twita abatambyi bakuru, ntabwo bari abatambyi bakuru mu buryo bwa Bibiliya, ntabwo bari bashyirwagaho mu buryo bashyirwagaho kera ku gihe cy'umwami Dawidi n'abandi bose, cyangwa se ku gihe cya Mose. Ibaza ubutegetsi bw'Abaroma nibwo bwashyiragaho abatambyi bakuru. Kumva ko Kayafa yari yarashyizweho na guverineri w'umuroma w'umunyamahanga w'umupagani kugira ngo ayobore imihango y'iyobokamana ry'Abayuda, murumva ko byari ibintu mu by'ukuri bipfuye. Urumva ko nawe yashyiragaho umuntu w'inshuti ye, ntabwo yashyiragaho umuntu twakwita w'umukristo mu mvugo y'iki gihe. Yarebaga umuntu bazahuza uzahurazana na politiki yabo. Harimo rero n'abanditsi ndetse n'abakuru. Izi zari gurupe ebyiri zari zigize ruriya rukiko rukuru rwa Kiyuda. Nuko rero bose baraterana kugira ngo bacire urubanza Yesu. Bateranye mu gicuku saa 9 z'ijoro. Murumva yuko mu by'ukuri cyangwa se mu rukerera niho urukiko rwateraniye. Nuko Petero arakurikira nk'uko na Yohana yabigenje, abandi bigishwa bo barirukanka, ariko bariya bakomeje kuba hafi ya Yesu, Petero na Yohana. Ni nayo mpamvu navuze ngo wa mwigishwa wundi, wa musore wambuwe imyenda yirukanka, nge natekereza ko ari Yohana mwene Zebedayo kurenza mu by'ukuri Yohana Mariko. Nuko rero ariko Petero ngo yahagararaga distance, ntabwo yegeraga, yahagararaga kure. Nuko aza kugeza igihe mbega agera no ku rukiko, arinjira mu rukiko rw'umutambyi. Yesu rero kiriya gihe yaciriwe imanza ebyiri, yajyanywe mu nkiko ebyiri. Bwa mbere yajyanywe mu rukiko rwa Kiyuda rwari rugizwe n'inama nkuru y'Abayuda, n'urukiko rukuru rwa Kiyuda yari igizwe n'abariya abantu batandukanye, n'abatambyi bakuru n'abanditsi ndetse n'abakuru. Hanyuma aza gucirwa urubanza nanone n'urukiko rw'Abaroma, aho naho yagombaga kuharengutswa. Noneho ikindi kandi tubona mu makosa yabaye hariya mu gucira Yesu urubanza, ni uko bamuciriye urubanza ari nijoro mu gicuku.
kandi biriya ntibyari byemewe mu mategeko ya Kiyuda. Abatambyi bakuru rero Kayafa na Ana bose bagiye bamucira urubanza bwa mbere yabonanye na Kayafa, ubundi yongera kubonana na Kayafa ari kumwe na Ana, uwahoze mbega n'uwahoze ari umutambyi mukuru, ndetse n'abandi batambyi bigeze baba batambyi bakuru baba bakiriho muri kiriya gihe icyari ruriya rubanza, abo bose bari bahari. Icyo bashakaga nta kindi kwari ugushakisha ibimenyetso abashinja b'inyoma bashinja Yesu kugira ngo babone aho bahera. Bari baragerageje kumutumaho abantu bajya kumujakaho ibyaha, ariko intasi zabo cyangwa abamaneko babo bari barabuze ubuhamya bufatika bwazabasha kumwicisha. Ndetse hari n'igihe bigeze gutuma abasirikare kujya kumufata, abasirikare bazira aho ngaho baravuga ko mutazimuzanye se. Abasirikare baravuga tumva twabuze aho duhera, kuko aho twabereye nta muntu wigeze avuga nka we, ntiturigera twumva umuntu uvuga nka we. Ibyo rero byatumye mu by'ukuri babona yuko ntacyo bafite. Nuko rero babonye ko ntacyo bafite, nibwo mu rukiko bagerageje gushakisha ubwo bakwibonera ibimenyetso. Nuko Kayafa niko kumubaza, umutambyi niko kumubaza ati tubwire, uri Kristo? Mbese uri Kristo umwana w'Imana nzima? Nuko Yesu aramubwira ati wakabimenye se? Yesu ntabwo yigeze ashaka ntiyigeze na rimwe yiyita Kristo, ndetse yari yarabujije n'abigishwa be kujya bavuga iryo zina. Yesu yari yarahisemo kujya yiyita umwana w'umuntu kubera ko yari azi ko icyo bivuze, kuko abantu barimo iryo zina batekerezaga ko Kristo cyangwa se Kristos mu Kigereki ari we Mesiya mu Giheburayo, yagombaga kuza ari umuntu ugomba guhirika ubutegetsi bw'Abaroma hanyuma akimika ingoma akagarura ubwami bwa Dawidi. Yesu rero yanze ko bakomeza kujya batekereza kuri icyo kintu cyane, ahubwo ahitamo kujya yivugira ngo ni umwana w'umuntu. Nuko abatambyi bakuru rero mu by'ukuri babonye ko babuze abatangabuhamya, bihitiramo kwibera abatangabuhamya, baremera bica amategeko. Ari amategeko yagengaga, ubundi bavugaga yuko nta muntu wagombaga gucirwa urubanza ahereye ku buhamya bw'ibinyoma, ariko bo baremeye bashinja ibinyoma, ndetse banica n'itegeko rya cyenda mu mategeko y'Imana. Bica n'itegeko rya cyenda rya rivuga ngo iki? Ni itegeko rya cyenda cyangwa rya munani, ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe. Bemera kuba aribo bashinja ibinyoma kugira ngo mu by'ukuri babone aho bahera bakira ubuhamya bw'ibinyoma nabo ubwabo bitangiye. Nuko umuntu aravuga ngo uyu yaravuze ngo bazasenya urusengero ngo rwubake mu minsi itatu, kuko bari bazi ko urusengero rwafatwaga nk'ahera, icyo kishobora kuba icyaha mbega cyamurimbuzi. Ariko mu by'ukuri nta kintu byamaze. Nuko umutambyi rero amaze kumubaza ati uri Kristo? Yesu avuga ati mwakabimenye se? Nuko Kayafa ahita avuga ati ya, yari amaze kumurahiza. Yasabye ko Yesu yasubiza ahereye ku ndahiro ku kibazo yari amuhaye, aho kugira ngo agendere ku buhamya bw'abashinja b'inyoma, kuko bwabonaga budashinga. Ashaka ko Yesu mu by'ukuri aba ari we witura mu mutego. Yesu avuze ati rero wakabimenye? Nuko arangije ati ikindi twaheraho ni iki se? Kandi amategeko yavugaga yuko ntabwo byari byemewe n'amategeko, kuko umuntu ashinjwa n'ubuhamya yitangiye ubwe ku giti cye, ko acirwa urubanza kubw'ubuhamya yitanzeho. Ntabwo mu mategeko ya Kiyuda byari byemewe. Ariko noneho ibyo babirenzeho, Yesu avuze ko ari Kristo, nubwo yari Kristo koko, Kayafa ahita avuga ati ni ikihe kimenyetso kindi dushaka wabyivugiye? Kandi mu mategeko bagenderagaho ya Kiyuda ntabwo umuntu yitangagaho ubuhamya, yiberaga umutangabuhamya ngo yishinje bamuhereho bamushinje bamucira urubanza, ariko babirenzeho. Nuko amaze kuvuga ko ari Kristo umwana w'Imana ngo muzamubona yicaye iburyo bwa se aje mu cyubahiro cye, yashakaga kubwira Kayafa yuko azaba mu bantu bazamubona ubwo azaba agarutse. Kayafa ari muri ba bandi Yohana muhishuzi yavuze mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa karindwi ati dore azazana n'ibicu, kandi n'abamucumise amaso yose azamureba, n'abamucumise nabo bazamureba. Ibi ni ukuvuga iki?
twaragiye tubyiga kenshi ko mbere y'uko Kristo agaruka, mbere y'uko atunguka ku bicu byo mu ijuru, hazabaho umuzuko udasanzwe. Hawa muzuko udasanzwe wabayeho ubwo Kristo yapfaga cya gihe imva z'abera zigafunguka, abo bakaba barazamukanye nawe mu ijuru ngo bajye kuba umuganura ku Mana. Na mbere rero y'uko agaruka atunguka, hazaba muzuko udasanzwe. Uwo muzuko rero wihariye spesiyale, utari wa muzuko rusange w'abakiranutsi, uzaba ugizwe n'abantu bagize uruhare rwo gushinja Yesu mu rubanza, n'abamuciriye urubanza, abamuciriye amacandwe, abamuteye icumu. Abo bose bazamubona kugira ngo biriya yababwiye ngo muzabona umwana w'Imana aza wicara iburyo bwa Se, umwana w'umuntu wicara iburyo bwa Se aza mu cyubahiro cye. Ni ukuvuga ko Yesu ababwiye yuko rero bazaba aba mbere mu kumubona atungutse, kugira ngo babone ko ibyo yababwiraga ko ari Kristo koko byari ukuri. Kayafa rero niwe mu bantu bazakurwa n'isoni, ariko nibamara kumubona bazahita bongera bapfe nk'abandi banyabyaha bose, ntabwo bazaguma kubaho, ariko bazazuka kugira ngo bamubone, hanyuma bipfire nk'abandi banyabyaha bategereza imyaka 1000 kuzarimburwa burundu. Kayafa amaze kubyumva, arangije icyo yakoze ni iki? Yahise ashishimura imyenda ye. Iri naryo ni irindi kosa abatambyi bakuru bari babujijwe, abatambyi bari babujijwe guca imyambaro yabo, amategeko y'abalewi yarabibuzaga ko batagomba guca gushishimura imyenda nk'igihe barakaye cyangwa se igihe habaye ikibazo. Amutambyi mukuru wagombaga gushishimura imyambaro ye, kuko imyambaro y'abatambyi yashushanyaga Kristo, yari imyambaro ifite igisobanuro gikomeye. Imana yari yarabibujije Mose n'abahungu be, ndetse ibisubiramo n'abatambyi ko batagomba kujya bashishimura imyambaro yabo nk'abandi b'Isiraheli basanzwe. Kayafa rero tubonye ko ayishishimuye, byari amakosa gusa mu rubanza rwa Yesu, ariko naba ndekeye aha ngaha kugira ngo mpe n'abandi umwanya no gukomeza gukora komantere nyinshi. Murakoze. Mbese nawe ufite inyunganizi cyangwa ikibazo? Mbese muranyumva? Hello? Wakumvaga neza cyane. Oho, nagize ngo nabonye mudasubiza, ngira ngo navuye ku murongo. Ngaho nimubaze ibibazo n'inyunganizi aho bifite. Muzehe yarafunguye. Ibintu byabaye kuri Yesu ni ibintu bikomeye cyane. Kabisho Petero agize ubwoba, yarabonye ukuntu bamushinyagurira, areba ukuntu abantu batinyutse kumukubita, abandi bamubwira bati niba uri umwana w'Imana agira icyo ukora. Petero rero yagize ubwoba, kandi twumve se hano muri iki cyigisho ngo ibyabaye kuri Petero nibyo byazatubera agakiza. Uyu muruho Yesu bamuruhije ni ukumugirira nabi azira ibicumuro byacu. Iki cyigisho cyatuvuze ngo twe ngo mbese iki cyigisho kiratwigishe twebwe abariho basororwa n'imperuka nini. Biradukomere kuko gukurikira Yesu bitoroshye, ariko dufite amahirwe akomeye y'uko dusezeranirwa ko nta kigeragezo na kimwe kizatugerageza kitari cyo tubasha kwihanganira. Muri iki cyigisho twabonye ibyiza by'uburyo bwinshi twakwishingikirizaho, turebye ukuntu abantu b'Imana bagiye bageragezwa, ukuntu intumwa zarenganye, ukuntu intumwa zahuye n'akaga. Gukurikira Yesu ntibyoroshye, ariko kandi n'uburyo byose byabaye bikwiriye kutwigisha, kandi
tukabitekereza mu mitima yacu kugira ngo bigire icyo bitwungura, ko dukwiriye kwihangana kugeza ku mperuka y'isi. Ukiranuka uzageze gupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Muri uyu mugoroba rero ndashima Imana ko ibyiza igenda dukorera bitwigisha ibintu byinshi. Umuntu akagenda akagira mu kaga gakomeye, ariko yakageramo agatakambira Imana, Imana ikakamukuramo. Dukwiriye kunamba ku Mana, duhuye n'ibigeragezo, duhuye n'iturushya kuzageza ku iherezo ry'ubugingo bwacu. Murakoze. Murakoze cyane. Arakoze muzehe. Urubanza rwa Yesu. Yego, yego Simeo. Indonga murya muzehe Efuroni, ariko njye mfite n'ikibazo. Turabona abantu babiri, urabona umwe wasohotse akarira, n'undi kuko bagiye kurira bose, umwe ajya mu batambyi, undi aho yagiye ntabwo bahavuze, ariko uko byagenda kose hari aho bagiye. Uriya wagiye mu batambyi yaza kujya ahandi mu bari batuwe bazi Yesu, aba yara ntabwo aba yarihannye nk'uko Petero yihannye. Uravuga Yuda se? Oui. Yuda mu by'ukuri asa n'uwari winangiye, yari yinangiye, yari akunze amafaranga cyane ku buryo igihombo ntabwo yabashije kwihanganira igihombo yagize. Ntabwo yabashije kugira igihombo, kwihanganira igihombo yagize, kandi ikibazo yahungiye n'ubwayi mu kigunda. Ese kujya kureba abatambyi nk'uko mu bigaragara bari abapagani mu by'ukuri, twabonye uburyo bashyirwagaho, kandi twabonye n'imyizerere yabo, kuko abatambyi benshi bari abasadukayo. Ibaza abasadukayo, twabonye yuko mu by'ukuri ntibemeraga Mwuka Wera, ko Mwuka Wera akorera mu bantu, ntibemeraga umuzuko, ntibemeraga n'abamarayika. Ngaho nyumvira abo bantu nawe bari basigaye bashinzwe iby'umwuka cyangwa se imirimo yera mu rusengero, urumva yuko Isiraheli yari igeze ahantu habi cyane. Abo bantu rero kujya kubareba n'ubundi ntabwo yashoboraga kuba yahinduka, usibye ko na Yuda ubwe n'ubundi nawe yari yagejeje kure cyane, yari atandukanye na, ariko ubundi bakoze icyaha kimwe n'icya Petero, kuko na Petero mu by'ukuri mu kumwihakana yaramugurishije, kwihakana umwami we ubugira gatatu, ahuye n'umuja, umuja wamufunguriye arahakana, ahura n'undi wa kabiri nawe arahakana, ati uyu muntu simuza, ahura n'abandi bati mba n'imvugo yawe irabihabi, uri umunyagalileya kandi mwese niwo mukomoka, nakisa yabo mbega yari itandukanye. Arangije ariko Petero arakomeza arahakana, yari yabyibagiwe, ahita noneho ahita yibuka, ibaza ibintu Yesu ari yamubwiye mu isaha imwe yabanjije, mu masaha make yari yabanjije. Ikindi bari batambyi ntavuze kuri ra rukiko rwateranye rutuzuye, andi makosa yabaye kuko mu gucira urubanza Yesu, urukiko ntirwuzuye kuko muri iryo joro bahamagaje, baruteranije nijoro bitemewe, bahamagaza abantu b'inkoramutima bazi ko bahuje imitekerereze yo kwanga Yesu, basiga abantu b'abacamanza bashyiraga mu gaciro barimo Yosefu w'Umwarimateya na Nikodemo, kuko inshuro nyinshi ubwo dosiye cyangwa se ikirego cyazaga gishinja Yesu, abangaba bagendaga bakigizayo bakagitera utwatsi. Iyi nshuro ntabwo bigeze rero babahamagara muri ruriya rubanza. Ibi nabyo rero bikaba byarimo biri ikibazo. Hari aho Herimani yavuze ngo biriya byo kumwihakana ko byasohoje ubuhanuzi. Ubuhanuzi kuva kera bwari bwaravuze n'umuhanuzi Yesaya. Yesaya yari yarabivuze mu gice cya 50:6,
ndetse n'iyo ugeze mu na Yesaya 52 na 53 agenda havuga iby'umugaragu w'Uwiteka cyangwa se ibya Mesiya yari biganishaho, yagombaga kwihakanwa, yagombaga kugirirwa nabi ndetse no gucirwa mu maso nka kuriya umutambyi yabikoze. Ubwo nibwo ubuhanuzi rero Herimani bwasohoye, nuko abahanuzi ba kera bari baravuze ibizabaho kuri Mesiya. Biriya rero bakoze byari ukubusohoza. Murakoze. Ikindi iyo twitegereje kuko watubwiye ko uriya mutambyi mukuru yamaze igihe igihe niba ari abanyabwenge babungeri bazaga i Yerusalemu bati umwami wavutse ari hehe, noneho umutware umwami agahamagaza abatambyi n'abakuru kubabaza uriya mutambyi mukuru yari arimo. Kayafa yari ahari, none se ntabwo ibyo bimenyetso yari yarabyumvise ntiyari yarabisomye? Byari byaranditswe, ariko sinzi niba ari ikibazo gikomeza kubaza cyangwa ukiri gusubiza Simeo. Nakore ko gakomeza. Oya, ubwo rero nkibaza nti niba abatambyi bari bariho barashyirwagaho na Roma, bamwe bari barashyizweho ku bwa Salomo, ku bwa Dawidi, na ku bwa bande yande, no ku bwa Nehemiya, abo bose batakiriho. Ni ukuvuga ko abo ngabo sinzi niba barajyaga mu byanditswe ngo bajambure barebe, ngo ntabwo ndi kubyumva neza, kuko niba barashyirwagaho na Roma babaga ari abategetsi nyine bagize bakurikiza ibya Roma, ibyo iby'idini ntabwo bari bakijya kubijandura. Muri iki gihe noneho njyewe nkabikurayo nkabizana iwacu, aho none ntabwo twaba dufite abatambyi mu rusengero bakurikiza ibya Roma gusa badakurikiza ibyo umuhango wera babitaye. Noneho badakwiriye kugira icyo avuga kuko iki gihe baratora. Yego, komeza Simeo. Ubwo navuga ntese kuri iki gihe ntabwo ukurikije iyo wumva ngo bintu byagenze be tuvombora ibombori hirya no hino ngo guverinoma yabyivanzemo ngo abategetsi ngo aho ntabwo abategetsi b'i Roma bagenda binjira mu butambyi bwera buhoro buhoro ku buryo wazashituka ugasanga ahubwo noneho abatambyi b'ubwami batakiri ku murongo w'ibyanditswe byera ahubwo bakurikiza ibya leta. Mbese nta wagira icyo amwunganiraho cyangwa icyo dusubiza aho ngaho? Njye nibwira ko abayobozi bose bo mu itorero cyangwa mu buyobozi mu byiciro byo hejuru cyakwira amatora yose arabije, ariko iyo tugiye ku matorero yacu nk'uko dusanzwe tubizi iyo bajya gutora abakuru abayobozi abakuru b'itorero abandi bose bishaka yuko umuntu utowe aba ari umuntu wizewe ku murimo uwo ari wo wose, nubwo Satani avanga. Abo rero bari abayobozi bashyizweho n'ubutegetsi bwa Roma. Ubutegetsi bwa Roma bashyiragaho abantu bajya gutwaza igitugu, ariko mu bihe bya Basaroma abatambyi bari abantu baba barerewe ku Uwiteka baturuka mu Barewi. Ni ukuvuga rero yuko
muri bihe bya none ntabwo dukwiriye kugira ibyo twibaza birebire ngo bitaza kudutera kutandukira, ahubwo tumenya iyo bajya gutora abayobozi babanza kubisengera, hakabanza kubaho uburyo bwinshi bwo kugira ngo abayobozi barobanu kandi bagashyirwa imbere y'abantu b'abakristo, bakabanza bakababaza niba koko babyemera kugeza ko bizagera mu itorero ryose, rero itorero rikemera. Ariko icyo gihe aho ngaho icyo twavugaho ku ba mbere kuri abo bayobozi bo mu gihe cy'Abaroma, murumva yuko bashyiragaho abantu bajya gutwaza abantu igitugu, nibo bavagamo ba bandi bishakira inyungu zabo, noneho bakazibona n'imisoro ya leta. Ariko ubu ngubu tugeze mu gaciro, abayobozi itorero ni abantu baba batoranijwe kandi ni abantu bo kwizera, keretse uwo Satani atwaje igitugu akamuyobya nk'uko twese abakristo Satani atuyobya. Ariko kugira ngo ajye kuyobya umuntu tubanza kumurwanya, we n'umurwanya Satani azabahumye. Niba habaye ikintu mu itorero bakiyajyamo bakagicoboka kandi kigatungana. Murakoze. Muzehe rwose ndemeranya nawe ijana ku ijana, ahubwo turi mu cyigisho cy'ishuri ryo ku isabato kiyobora abakuze sabitegura. Iyo icyigisho kije nk'iki ni ukudukebura kugira ngo buri wese yaba umupastoro yaba perezida wa general conference yaba iki, kuko Satani akora uko ashoboye, afite ameze imyaka 600 ayogoza isi kugira ngo abantu tutaziyubara tukibwira ngo twe turi abadivantiste, ngo ntacyo turi, ngo ni iki twatowe, twagize abayobozi, twagize dute. Kandi byaragaragaye yuko no mu itorero hejuru mu bushorishori abaframaso bajyayo. Iki gihe kiba kije kugira ngo gikebure abantu bajye bareba bati aho iki ngiki ntabwo yaba ari umutego wa Satani, aho iki kije ntabwo yaba ari umutego wa Satani. Kuko ni ngombwa ko twumvira leta tukayubaha iyo bitanyuranyije na mahame ya Bibiliya ibyanditswe. Ubwo icyo nagishyizemo kugira ngo abantu tutazajya kwibwira ngo dukomeze twibwire ngo yo turi mu munyenga, turi ubwoko bwasigaye, turi mu munyenga, turi ubwoko itorero ryatoranyijwe. Kandi tutarebye neza Satani ashobora kutwinjira buhoro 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 wazakureho, tugasanga ahubwo ibintu byaradugeri kugira ngo mumva abandi aho induru yiri kuvuga hirya no hino. Ntabwo ngiye gutanga ingero nyinshi, ariko burya ngo intimatima ari umukigisho tugeze kwiza, bavuga bati intimatima y'ibi byose ureba ngo ibantu ngo iki ni ugusendasenda ngo amahereze ejo, bavuge bati no, noneho ntibikiri ibi, ahubwo bigiye kuba bino, bibe ihame. Tugomba kwitonda rero, tukaba koko abantu bahagarariye ukuri. Murakoze. Murakoze cyane Simeho. Nibyo koko bizagezaho ubuhanuzi butwereka yuko bizagezaho leta rwose yinjira mu miyoborere y'itorero, kandi uko leta yagiye yinjira yivanga mu miyoborere y'itorero bikavanga, byagiye biteza ikibazo ku itorero nk'uko byagenze ku gihe cya Constantine mu itorero ry'i Roma. Ibi rero bizongera kubaho mu gihe uko dusatira imperuka, bishobora kugenda bibaho mu bihugu bimwe na bimwe, ariko ku buryo bwa rusange bizabaho. Nanone itorero rizongera kwivanga na leta, amabwiriza ya leta agenga itorero bimere nka biriya by'abatambyi na leta y'Abaroma bizasubira rwose. Reka tugaruke kuri Petero. Hariya Petero yakoze igikorwa mu by'ukuri tushobora kwita icy'ubugwari, ariko mu by'ukuri natwe tujya dukora
bwa mbere nk'uko twabibonye yabanje gushinjwa n'umuja aramubwira ati wari umaze kumukingurira atari ko nawe uri kumwe nabo Petero arahakana yabashije kwinjira gahoro Petero ngo yari arimo kora nk'ibyo abandi bakoraga bakoba Yesu bagira gute mbega bamukwena kugira ngo ajijishe ariko umuja aramureba ati niba uri gukora ibyo ngibyo byose ariko uri kumwe nawe Petero arahakana noneho haza umuntu wa kabiri nanone arongera aravuga ati nawe uri kumwe n'uriya munyagariraya Petero noneho ngo yakoze ku buryo ahakana kuberenza ubwa mbere kuko noneho ari hano cyaranarahira akiraho n'indahiro arahakana ati rwose urambekera uyu muntu rwose ntaho muzi yibwiraga yuko atari bubashe kumenyekana Petero ngo yari afite ubwoba ko nawe ashobora gufatwa bwa gatatu noneho umuntu wamuvumbuye ni umugaragu mugenzi wa wa wundi Marikusi yaciye ugutwi bakoranaga ati uyu nguyu nawe uyu yari arimo muri cya gitero ubwo twajyaga kumufata ndetse ni nawe waciye Marikusi ugutwi ko yari mugenzi wa Petero abona ko bikomeye aravuga ati rwose sinzi ibyo muvuga ntabwo rwose urumva ko yabonaga ko bikomeye ati baranjyanye pe ngo ahita anasohoka aragenda ariko ngo ako kanya Petero amaze kumwihakana bwa gatatu Yesu ngo yarahindukiye amureba ijisho Yesu aheza akebuka yarebaga hirya Petero abonye iryo jisho kuko nk'uko yahise ibika ahita yibuka ubundi ngo yari yibagiwe abantu turibagirwa pe Petero icyakoze ni iki yahise agira agahinda kenshi ngo asubira ku musozi wa Getsemane hahandi Yesu yamaze igihe asenga ababwira ati mubane n'amaso nanjye hahandi Yesu yari yamubwira ibigiye kuba Petero ngo ararira cyane n'agahinda kenshi cyane ararira pe ararira ko yabaye ikigwari Petero yaza kumvira icyo Yesu yari yamubwiye bakiri hariya ku musozi akaba amaso agasenga ntabwo byari kuba ngombwa ko asubirayo kuko ibyamubayeho biba byaramubayeho buriya bugwari ntibuba bwaramubayeho natwe rero niko bishobora kutugendekera hari igihe dushobora kwihakana Yesu tugasubira inyuma tukajya mu mibereho inyuranye n'iyo twarahire bwa mbere tujya kumukurikira cyagiye tujya mu mazi igihe rero bitubayeho urugero rwiza Petero yaduhaye hariya ni ugusubira hahandi twatangiriye natwe no gusubira ku musozi Getsemane hahandi Yesu yapfukanaga yapfukamye niho Petero yasubiye imbabazi z'Imana ntizigira akagero nta hantu Imana itadukura yababariye Petero Yesu yababariye Petero muri kira cyaha yakoze natwe Imana ibasha kutubabarira igihe twasubiye inyuma tukisubiraho murakoze cyane reka dusoreze ahangaha dushimira Herimani watuyobeye mu cyigisho nahangaha kandi dusoreje ibyigisho by'iki cyumweru tuzasubira rero mu ngingo z'icyumweru gitaha ku wa mbere w'isabato muzagira isabato nziza na weekend nziza kandi umugoroba mwiza mwese reka mu gusoza dusabe Nowela adusengere ese Nowela aratwumva Nowela ashobora kuba atari kutwumva reka dusabe Simeon adusengere hanyuma dusoze reka dusenge data mwiza mubyeyi w'impuhwe urukundo Petero yarakosheje ariko uramubabarira kuko yarijijwe n'icyaha yakoze yarijijwe no kukwihakana asubira ku musingi uturinde kuba nka Yuda ahubwo duhe kuba nka Petero kongere tugaruke turaje uko turi utwakire kandi muri iki gihe giheruka ubwo twitegura ibigeragezo bitigeze bibaho ku isi imbaraga yawe izatuma tubihagararamo ni ukuyifata ubu ngubu ubitubashishe rero umwami wacu
umwuka wera wavuze yuko nta jambo ryo kwireguza nta ki, ahubwo ko umwuka wera ari we uzaduha ibyo kuvuga. Umutwuzuriza ndakwinginze, uduhe ibitotsi byicura, abagiye ku mirimo ubahe ukuboko kwiza kugira ngo barusheho kwamamaza ishimwe ryawe ku bwa Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. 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 Murakoze cyane, murakoze mwese. Ijoro ryiza, umugoroba mwiza ku bandi, naho ubutaha.